Intore Masamba, umunyabigwi mu bihangano by'umuco nyarwanda, ni nk'isoko y'amajwi n'imiziririzo byagiye bitunganya ubuzima bw'abanyarwanda kuva mu myaka ya kera kugeza n'ubu. Umuziki we ni nk'inyenyeri yaka mu ijoro ry'icuraburindi, ikamurikira abashaka kumenya aho igihugu cyaturutse ndetse n'aho kigana. Mu bihangano bye haturukamo ijwi ry'intore, iryo kwibutsa ibitekerezo by'ubutwari, urukundo rw'igihugu, indangagaciro z'imico gakondo n'ihuriro ry'iterambere ry'ubu. Kuva mu buto bwe, Masamba yagaragaje impano idasanzwe yo guhimba no guhuza amajwi n'imvugo, akabibumbatanya n'injyana z'amakondera, imirishyo n'imbyino za kinyarwanda. Uko indirimbo ze zicurangwa, ni nako ziba ibisigo by'umutima, bigahumuriza kandi bigasubiza intege mu bugingo, bikanasigasira amateka n'umuco bikwiye kuragwa abazaza. Kuba Intore Masamba yarahisemo kuba umurinzi w'umuco binyuze mu muziki, byatumye ahinduka nk'igicumbi cy'ubudasa bw'u Rwanda, atari mu ndirimbo gusa ahubwo no mu buzima bwe bwa buri munsi. Ibihe byose aho ava akagera, yitwaza ijwi rye nk'intwari ikomeye cyane, risaba abanyarwanda kuba umurage wabo, gusigasira indangagaciro n'ubutwari byaranze no kubyazamo imbaraga z'ejo hazaza. Mu isi y'umuziki w'u Rwanda hari amazina amurika nk'izuba rikeye mu gitondo, agahumuriza imitima yacitse intege. Muri ayo mazina harimo nk'Intore Masamba, ni nk'urumuri rw'itongo ridasiba gucana, umurinzi w'indangagaciro z'umuco nyarwanda, ni umuyoboro w'indirimbo zibyutsa amarangamutima y'ukuri n'ubutwari. Reka turebere hamwe amavu n'amavuko y'uno mugabo udasanzwe mu muziki nyarwanda, dukunda kumubona cyane mu muziki gakondo, ariwe Intore Masamba. Intore Masamba witwa nyirizina Masamba Intore Faustin, yavukiye mu muryango w'umuco n'ubuhanzi. Ni umuhungu wa Atanazi Sentore, umwe mu ntangarugero z'umuziki wa gakondo mu Rwanda, by'umwihariko mu njyana y'icyunamo n'iy'ubusabane. Kubera amateka, Masamba yavukiye mu kuririmba, akurira mu muryango ususurutsa u Rwanda, bityo umuziki ukaba nk'amaraso atembera mu mitsi ye. Ariko kandi reka turebere hamwe ubuzima bw'uno muhanzi Intore Masamba. Intore Masamba yatangiye kuririmba akiri muto, arangamirwa ibigwi bya se n'abandi bahanzi b'icyo gihe. Indirimbo ze zifite imizi mu njyana ya gakondo, ariko azivangamo n'ijwi rigezweho kugira ngo zisakare hose. Yagaragaye mu bihangano byinshi birata u Rwanda. Muri ibyo bihangano harimo icyitwa nka Nimwiyerekane, Ndi Umunyarwanda, Tora Kagame n'izindi nyinshi zifatwa nk'indangururamajwi y'umuco mu bumwe bw'igihugu. Umwihariko wa Masamba ni uko ataririmba gusa, ahubwo ahimba ubuvanganzo bukura mu mvugo y'amateka, amagambo yakubiyemo imvugo zisize umunyu w'ubutore, zikarata ubuzima, zikaririmba ubutwari, zikongera kubumbatira urukundo rw'igihugu. Intore Masamba yagize uruhare runini cyane mu buzima bw'igihugu ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Ariko kandi reka turebere hamwe icyo ibikorwa bye byamariye umuco nyarwanda. Intore Masamba ni umurinzi w'umuco kuko yahisemo kwibanda ku ndirimbo zigaragaza ishusho y'umuryango nyarwanda n'indangagaciro zawo. Ni umwe mu bahanzi bagaragaza ko umuziki atari ugusetsa umutima gusa, ahubwo ari n'urufunguzo rwo gusigasira umurage. Mu bihangano bye usangamo ubwitange, gukunda igihugu no kugikorera, ubutwari bwibutsa amateka n'imigisha y'abakurambere, ariko kandi usangamo ubumwe, guhuza abanyarwanda no kubakangurira kubana neza. Ariko kandi harimo n'imyifatire n'isura y'icyerekezo. Uretse kuririmba, Intore Masamba ni umutoza w'umwigisha w'umuco. Yakunze kugaragara mu bikorwa byo gutoza urubyiruko imbyino za kinyarwanda, imivugo n'imbyino z'intore. Ibi byamuhaye isura y'umunyabigwi utarigeze asiga umuco inyuma. Reka turebere hamwe amateka y'umuryango wa Intore Masamba, aho Intore Masamba akomoka. Nk'uko twabivuze ko akomoka mu muryango wakuriye mu buzima bw'umuziki. Ise wa Intore Masamba ubu yarazwi cyane mu gihugu cy'u Rwanda mu muziki gakondo nyarwanda. Uyu akaba ari uwitwa Atanazi Sentore. Ise wa Masamba, Sentore Atanazi, yari urubingo rutanyeganyega mu muziki gakondo w'u Rwanda. Yavukiye mu Rwanda mu bihe byari bigoye, ariko impano ye imubera inkingi ndetse no kuba ijwi rye ryarubatse igihugu.
Yabaye umucuranzi, umuririmbyi n'umutoza w'imbyino za Kinyarwanda. Atanga urugero rw'uko umuco ushobora gusigasirwa mu ndirimbo n'imbyino. Indirimbo ze zagiye zigaragaza urukundo rw'igihugu, kubaha amateka no kuririmbira ubumwe bw'Abanyarwanda. Uyu Sentore Atanaze yakundaga kuvuga ati, umuziki si indirimbo gusa, ni umurage w'ubuzima. Uwo murage yawusigiye n'umuryango we, cyane cyane umuhungu we Intore Masamba, ari nawe turi kuvugaho uyu munsi. Sentore Atanaze, ise wa Intore Masamba, yitabye Imana mu mwaka wa 2010, ariko yasize indirimbo n'ikirango gikomeye mu mitima y'Abanyarwanda. Masamba yahise yiyemeza kurangiza no gusohoza zimwe mu ndirimbo za se zitari zararangiye, ndetse yemeza no kubikomeza nk'akarango k'umwana utararambiranye mu murage. Nyina w'Intore Masamba ntabwo agaragara cyane mu itangazamakuru, ariko amateka amugaragaza nk'umubyeyi w'imbaraga wabereye umuryango umutima n'inkingi. Yabyaye abana 9, abarerera mu bihe by'ubuhunzi n'ubukene, ariko abatoza indangagaciro z'ubwitange, gukunda igihugu no kubaha umurage. Nubwo atari umuhanzi w'umwuga, yafatwaga nk'indirimbo y'umuryango kuko ariwe washyigikiraga ibikorwa bya se na Masamba mu rugendo rw'ubuhanzi. Masamba yavukiye i Bujumbura mu Burundi, ubwo ababyeyi be bari mu buhungiro, kandi yakuriye mu muryango w'ubuhanzi, aho umuziki n'imbyino byari nk'umwuka bahumeka. Ku myaka 6 gusa yari amaze kwinjira mu itsinda ry'imbyino ry'intore z'indashyikirwa, abyinira imbere y'abantu nk'intore nto itangiye urugendo rurerure. Yanyuze no muri korali ya Kiliziya Gatolika, aho yahuguwe mu ijwi ry'imyitwarire, byamufashije gukura afite ubuhanga n'icyubahiro mu muziki nyarwanda. Ariko kandi yavukiye mu muryango mugari. Umuryango mugari wa Sentore uzwi nk'umuryango w'abahanzi, ntabwo ari Masamba gusa urimo ukora umuziki, kuko abandi bana ba Sentore nabo bafite impano mu muziki no mu mbyino. Ni umuryango wubatse umurage, aho abo bavukana basangiye gucengera umuco mu maraso, bagahinduka nk'ibisumizi byo gusigasira indangagaciro nyarwanda. Aha tugenekereje mu mvugo y'ubuvanganzo, navuga nti umuryango wa Masamba ni nk'isoko itemba mu butayu, amazi yayo akaba indirimbo, imbyino n'imvugo. Naho se Sentore Atanaze akaba nk'urufunguzo rufungura inzu y'umurage. Nyina ni nk'uruhimbi rw'amahoro n'ubwitange, naho we n'abavandimwe be ni nk'imbuto zakuriye kuri urwo ruhimbi, zigakura zibyara indirimbo zigera ku gihugu cyose. Mu by'ukuri Masamba ntabwo ari umuhanzi gusa, ahubwo ni igicumbi cy'umuryango wubatse ku nkingi y'umuziki n'umuco. Amateka batwereka ko umuziki atari impano y'izuba ryaka rimwe ngo rirenge, ahubwo ari umurage ushobora gucengera mu muryango wose, ugakomeza gusagamba n'igihe ibihe byahindutse. Reka turebere hamwe uko isi yose ndetse n'u Rwanda muri rusange bafata Intore Masamba. Mu ruhando mpuzamahanga, Intore Masamba afatwa nk'intumwa y'umuco nyarwanda. Indirimbo ze n'imbyino ze zasakaye mu bihugu byinshi, by'umwihariko mu Burayi, muri Amerika no muri Afurika, aho yajyaga mu bitaramo byo gusangiza abantu umuco. Isi mureba nk'intore nyakuri, kuko ataririmba indirimbo z'ibyishimo gusa, ahubwo azihuza n'amasomo y'ubuzima, amateka no gusigasira umurage. Mu myumvire y'abanyamahanga, Masamba ni nk'idirishya ribereka u Rwanda. Mu ndirimbo ze bakumva uburyo igihugu gifite amateka, umuco ndetse n'icyerekezo. Uko Abanyarwanda muri rusange bamufata, Abanyarwanda bamufata nk'umurinzi w'umuco. Ni umwe mu bahanzi bagiye bashyira imbere indirimbo za gakondo, igihe abandi benshi bahitaga mu njyana z'amahanga. Yagize kandi uruhare rukomeye mu gusubiza agaciro umuco nyuma y'imyaka y'intambara n'ihungabana, binyuze mu ndirimbo nka Ndi Umunyarwanda, zatumye benshi bongera kwiyumvamo ishema ryo kuba Abanyarwanda. Mu mitima ya benshi,
Intore Masamba ni nk'ikirango cy'umuco. Iyo avuze cyangwa aririmbye abantu baramwumvira nk'umuntu ubahagarariye. Uko Abanyarwanda mu buryo burambuye bamufata, urubyiruko rumufata nk'umutoza n'umwigisha, kuko yagiye abatoza imbyino za Kinyarwanda akabereka ko umuco ushobora kuba ejo hazaza. Abakuze kandi nabo bamufata nk'umuherekeza w'amateka. Indirimbo ze zibibutsa ibihe bya kera n'ukuntu umuco wakundwaga no gusigasirwa. Abahanzi bagenzi bamufata nk'icyitegererezo n'umujyanama. Benshi bavuga ko Masamba ari nk'isoko baheraho kugira ngo nabo bamenye uko umuziki wakorwaga mu buryo bw'umwimerere. Abanyapolitike n'abayobozi bamuzi nk'umuhanzi wakoze byinshi mu gukangurira abaturage gukunda igihugu, gufatanya mu kubaka igihugu gishya nyuma y'ibihe bikomeye u Rwanda rwanyuzemo. Ndakeka ntaba nibeshye mvuze ko Intore Masamba ari nk'inyenyeri yaka mu kirere cy'u Rwanda, ariko urumuri rwayo rukagera no ku bisi bose. Ku banyamahanga ni nk'idirishya ribereka u Rwanda rihumeka umuco nyarwanda. Ku Banyarwanda ni nk'isoko idakama, igasubiza inyota y'ubumenyi n'amarangamutima ya buri wese mu byiciro bitandukanye by'Abanyarwanda. Ni nk'indirimbo iririmbwa mu miryango yose, urubyiruko rukayumvamo inzozi, abakuze bakayumvamo amateka, abahanzi bagenzi be bakayumvamo impamba, naho igihugu cyose kikayumvamo ishema n'icyerekezo cyiza. Ariko kandi Masamba yaranzwe no kubaka ubumwe n'icyerekezo mu bihe byari bikomeye, mu bihe byo gusubira mu buzima nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Indirimbo za Masamba harimo nk'iyitwa Inzira y'Ubumwe zagize uruhare rukomeye mu kugarura ubumwe n'icyerekezo mu Banyarwanda, yifashishije umuziki gakondo nk'urufunguzo rwo gukiza imitima ya benshi, gukangurira ukwiyoroshya no gusubizanya agaciro mu muryango nyarwanda, kwimakaza ubutwari ndetse n'indangagaciro z'umuco. Indirimbo ze ziganjemo zishingiye ku butwari, guha agaciro imigenzo gakondo no gushyigikira abanyacyubahiro b'igihugu. Zimwe muri zo ni Ari hehe, Nzajya inama nande ndetse n'Inzira y'Ubumwe. Ubu butumwa bwatumye abahanzi nyarwanda bose babona urugero rwo gukunda igihugu no gukomeza umurage w'Abanyarwanda. Ariko kandi indirimbo za Masamba zagaragaje guhumuriza ndetse no gususurutsa no gusigasira umuco nyarwanda. Masamba yamamaye cyane kubera uburyo yashyiragamo urukundo n'imyumvire mu bihangano bye, byafashaga kugumana isura nziza y'umwari kandi bigasigasira umuco mu mashyirahamwe n'ibirori. Ariko kandi Intore Masamba ibikorwa bye byagiye biba byinshi by'ubutwari, nko mu gihe cy'intambara yo kubohora u Rwanda. Masamba yakoresheje umuziki nk'ubutumwa bw'ubutwari kugira ngo ashyigikire ingabo z'Abanyarwanda mu buhungiro ndetse n'abahungaga, abakangurira gukomeza guharanira ubumwe n'ubwiyunge. Ibi byerekanye ko atari umuhanzi gusa, ahubwo ari n'umuyoboro wo guhagarara igihugu muri muzika. Ariko kandi umuhanzi Masamba yagaragaye mu bikorwa bye asubiza agaciro umurage wa se ari we Sentore Atanazi. Yahanganye no kurangiza indirimbo se yasize atararangiza harimo Ibihumbi, maze akora album ishingiye ku bihangano bya Sentore Atanazi kugira ngo umurage w'umuryango ukomeze kubaho. Iki ni cyo gikorwa cy'ubutwari bwo kubwira amateka no gusigasira umuziki gakondo. Masamba ntiyigeze asigasira ibikorwa ku giti cye gusa, yagaragaye mu gushyigikira abahanzi bakiri bato, abigisha imbyino za Kinyarwanda, agira uruhare mu itorero nyarwanda, urukerereza mu matariki atandukanye y'umuco.
Ibi byerekana ko yita ku hazaza h'umuziki gakondo mu Rwanda. Intore Massamba yagiye ahabwa imidari ndetse n'ibihembo byinshi cyane. Muri ibyo yagiye ahabwa harimo nk'icyitwa Jeunesse Musicale Award, aho yagihereye mu Bubiligi. Alubume Wirira yatunganyirijwe mu Bubiligi yegukana igihembo cya Jeunesse Musicale, ahagarara impano y'umuziki gakondo kuri uru rwego mpuzamahanga. Ariko yanatwaye kandi igihembo Artist of the Year 2007 mu Rwanda. Mu mwaka wa 2007 yatoranyijwe kuba Artist of the Year mu Rwanda. Ibi bikaba bigaragaza uburyo ibikorwa bye byakundwaga kandi bigahabwa agaciro n'Abanyarwanda. Intore Massamba akunzwe mu rwego rw'isi. Yagize igihembo kimwe cyatanzwe muri Afurika y'Epfo, bituma agaragara mu bahanzi bakomeye mu muziki gakondo mu karere. Kimwe mu bihembo bya vuba aherutse guhabwa nibwo bwa mbere yitabiriye ibihembo bya Kiss Summer Award mu mwaka wa 2022, aho yasabye ko ibyiza nk'ibi bisakara mu Rwanda kugira ngo abahanzi bahabwe agaciro ndetse banatangarizwe urwego rwiza bagezeho. Massamba ni nk'intore n'indabyo butwari mu by'ubuhanzi. Indirimbo ze ziramurikwa nk'imbaraga zo kugarura umutima w'igihugu, zikubakira urukundo n'ubumwe mu Banyarwanda. Ibikorwa bye by'ubutwari ni nk'inzu y'umurinzi w'umurage. Yita ku bahungu be mu muziki, yerekana ko umurage w'umuryango utagomba gupfa, ahubwo ugomba kwisubiramo mu bihangano. Ibihembo yegukanye ni nk'imirabyo itanga icyizere ko niyo yikubira ku rwego rw'amahanga cyangwa urwego rw'igihugu, byose bituma umurage we urushaho kumvikana no guharirwa ishema. Imwe mu mirimo ndetse n'ibikorwa by'Intore Massamba. Intore Massamba ni umutoza w'itorero nyarwanda ariryo ryitwa Urukerereza Rwanda National Ballet. Intore Massamba ni umutoza w'itorero ry'igihugu, aho yigisha urubyiruko imbyino gakondo n'imigenzo y'umuco nyarwanda. Ibi bikorwa bigamije gusigasira no guteza imbere umuco w'u Rwanda mu rubyiruko rw'iki gihe. Umuhanzi, umwanditsi n'umukinnyi wa filimi. Uretse kuririmba, Intore Massamba ni umwanditsi w'indirimbo, umubyinnyi ndetse n'umukinnyi wa filime. Yitabiriye ibikorwa bitandukanye by'ubuhanzi harimo no gukina muri filime yagiye yitabira nk'uko byavuzwe mu nkuru ya The New Times. Umuyobozi w'itsinda ry'abahanzi gakondo groupe. Mu bihe bitandukanye, Intore Massamba yabaye umwe mu bayobozi b'itsinda ry'abahanzi mu muziki gakondo ariryo bita Gakondo Groupe, aho yafatanyaga n'abandi bahanzi nka Victor Rukotana, Diana Teta ndetse na Jules Sentore mu guteza imbere umuziki gakondo mu Rwanda. Mu buzima bw'iterambere rihindagurika, Intore Massamba ni nk'isoko idakama y'umuco nyarwanda. Ibihangano bye n'indorerwamo Abanyarwanda bireberamo ishusho yabo, bigasigasira indangagaciro z'iteka, bikaba n'isarura ry'amasomo y'ubuzima. Kuba Massamba ariho ni igihamya cy'uko umuco wacu utazigera uzimira, ahubwo uzakomeza gusagamba no gucengera ibisekuru bizakurikiraho. Ndagushimiye we waduteze amatwi kandi ukabana natwe, ushishikariza gukomeza kudukurikirana kuri channel yacu Tarative TV, mubwira ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Njye wakugejejeho iki kiganiro nitwa Isidore.